Hello, muraho neza, twongeye kubasuhuza kandi turabifuriza ikaze hano muri House in Rwanda. Twababwiye ko tuzakomeza kubagezaho ibikorwa byacu kandi byiza bitandukanye. Twatangiye tubagezaho uko amafaranga yanyu akomeza kugira agaciro, akunguka kandi mugashora ahantu mugaruza amafaranga yanyu nta bihombo. Mwabonye ko twatangiriye kuri za apartoma. Hano muri House in Rwanda tuzabagezaho ibintu bitandukanye. Ubu rero apartoma nizo dukomeje kubagezaho. Ubu noneho muri kwibaza muti apartoma noneho azanye n'izi. Apartoma nzanye noneho ni karundura. Nisi. Ahantu ziri honyine ni muhumba. Muratangara cyane. Dufite apartoma turi kugurisha ziri ahantu bita VIP. VIP. Mwongere mu byuma. Muti wenda VIP, uti hano nahagana he? VIP ni ahantu hazwi cyane hano mu mujyi wa Kigali. Ahantu haba hari VIP, ahantu hose umuntu yakwifuza gutura, yaba ari muri Amerika, yaba ari mu Burayi, yaba ari muri Aziya, hano hari ahantu umuntu wese yakwifuza gutura. Amakaritsiye aratandukanye rega, namwe ngira ngo murabizi kandi murabimenyereye. Uyu munsi rero ngiye kubagezaho apartoma ziri Nyarutarama. Nyarutarama hafi ya golf, tennis club, MTN center. Bahumvise ahantu hagura umugabo hagasiba. Icyo rero twababwira nuko apartoma ziri aho hantu ziba zifite agaciro gakomeye. Mu bizo turi kugurisha, tukaba turi kuzigurisha miliyoni ijana na mirongo inani kuri apartoma de chambre, byumba bibiri. Wakwibaza uti ni gute natanga miliyoni ijana na mirongo inani ngura apartoma za de chambre z'ibyumba bibiri, nkazagaruza amafaranga yanjye? Ubundi muri make uko zingana ni ibyumba bibiri, toilette ebyiri, douche ebyiri, cuisine, salon, salle à manger, terrasse, byose ni iby'apartoma kandi hari na pisine, parking nini, karitsiye. Mwumvise nyine ko ari VIP rano asobanutse. Ayo mafaranga rero ukuntu wayagaruza muri za apartoma, ubu dore ko zo izingiye kubagezaho zo ziri mu mushinga bari kuzubaka, ariko bakaba bageze muri finisaje. Uzigura ubu zitararangira, amafaranga arigira icyo agabanyirizwaho. Uzarindira ngo zuzure mu gihe gitoya, amafaranga aziyongera. Nkaba rero nabakangurira kugira ngo abafite ubushake bwo kugura apartoma mutebuke kandi muze mutugane mugure zitarashira, kuko ubu muri iyo building yose dusigaranyemo apartoma ebyiri, izindi zose abantu bakora ni bakwe baraziguze. Izi apartoma rero z'ibyumba bibiri agaciro kazo uko mwakumvise ni miliyoni ijana na mirongo inani. Ubwo mu madolari y'Abanyamerika nayo ni ibihumbi ijana na mirongo inani hafi aho, cyangwa akarengaho dukeya. Uziguze rero uba ushobora kubona miliyoni ebyiri na magana atanu igihe zuzuye utangiye kuzikodesha.
miliyoni 2,500,000 nkuko nababwiye ko ziri ahantu VIP abakiriya bahora baza kuhabaza n'ubu bari kuza kandi zitaruzura kuzibaza zizuzura ryari kugira ngo abantu batangire kuzibukinga batangire kuzifata urumva rero ufashe miliyoni 2,500,000 ugakuba imyaka 6 amafaranga yawe yagaruje ugatangira kuvoma inyungu cyangwa gusoroma inyungu ugatangira kubona inyungu z'amafaranga yawe watanze ubwo hejuru y'imyaka 6 mu yindi myaka 6 urumva ko warangije kubona ya mafaranga yandi y'inyungu angana nayo wayiguze noneho ukiyongere urabona amafaranga yawe wayiguze na ya nzu ya parto mufite nayo yamaze kwikuba ubwo se urambwira ko apartoma ubu ngubu nuyigura muri 2021 nuyigura ubu muri 2021 ubwo tuvuge ko 2027 amafaranga yawe urabu yagaruje kandi ubundi dushyize mu mibare ubundi inzu buryo igaruza mu myaka 10 na banki niho igendera ku bihereranye igiye kuguha amafaranga bareba iyo nzu niba izishyura mu myaka 10 ariko hano ho zina parito murumva ko iyo myaka 10 uzabarangije no gufata inyungu uzabarangije gufata inyungu uzabarangije gufata inyungu urimo wunguka urimo wirira ifaranga ryawe nta kibazo rero aba nabashishikariza kugura ku booking amuhereye ubu kuko apartoma zigiye gushira asigayemo ebyiri nkuko nababwiye kandi waza nubwo ari 180,000,000 dushobora kumukuraho nk'amadolari makeya nk'2,000 cyangwa 3,000 kubera ubu yaza ariko nimurindira zikuzura zizaba ziri ku madolari 2,220,000 rero kuko nkuko nababwiye ko ziri muri finisaje ibikoresho birahari ntabwo twubaka tujya kuvuga ngo turarindiriza amafaranga y'abakiriya twe tuba dufite amafaranga yo kubaka amafaranga rero niba ahari mu mezi 3 December aparitoma ziraba zibonetse none ntiwarengera ayo mafaranga yo kuzongeraho ukayigura uhereye ubu ese murumva house ni Rwanda idakomeje kuba dabagiza niki gituma mutatugana nimutugane muri benshi kuko murumva ibyiza tubahishiye ibyo byiza n'andi wabisanga ibyo byiza n'ahandi wabisanga uretse muri house ni Rwanda mutwandikire rero nuko twababwiye dufite experience muri ibi bintu mutwandikire muduhamagare tuhe ibindi bisobanuro mwaba mukeneye muze tubageze ahari izo nyubako tubere ko kontara zihagaze tangire mwishyure ubushobora no kwishyura igice birashoboka ariko tukazajya kuzitaha wararangije kwishyura wararangije ariko warindira ngo uzishyure nyuma twarazirangije kuko nakubwiye ukongeraho inyungu rero turababwira ko mugomba kuza mugahesha amafaranga yanyu agaciro mugana house in Rwanda kuko twebabwiye dukorera Centenary House muri etaje ya 6 nimero ni 0788 3956 6601 email François Ndarishize @gmail.com website www.platproperties.com mutugane muri benshi mwihahire kandi turabatera amatsiko ko tuzakomeza kubagezaho ibintu byinshi nimukore like
mukore comment ibyo mwifuza ko twabagezaho mubishyiremo mubyandike tubimenye hanyuma tubagezeho ibyiza byinshi mwifuza kandi turabifuriza ko mwakomeza kunguka mugahesha ibikorwa byanyu agaciro mugana House in Rwanda. Turabashimiye rero naho ubutaha mutegereze ibindi biganiro tuzabagezaho tubahishiye ibyiza byinshi mutarabona ku zindi channel. Mutegereze mwebwe muri benshi kandi turabashimiye uburyo twabanye namwe muri iki kiganiro. Murakoze cyane, murakoze, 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 mumererwe neza. Turakomeza kubagezaho rero amaparitoma meza cyane. Muri kubona za paritoma ziri kubakwa zigiye kuzura ariko n'abazigura nabo barahari, hasigayemo nkeya. Mutebuke rero mugure tutarazimara kugira ngo mwihahire.
murabona ko rero ziri muri finissage zigiye kurangira mugure mwihute zitabacika murabona ko izi apartement zirahanye bi izingizi turi kuzigurisha 180,000 y'amadolari y'abanyamerika ni chambre ebyiri toilette ebyiri douche ebyiri n'igikoni murabona ko segere hafi ya golfe murabona iriya ni ya lac artificiel murabona ko na uguze ya paritoma kunguka nk'ako kanya bitewe n'aho ina paritomeri mutebuke rero mugane house ni Rwanda mwihahire apartoma hanyuma mwunguke mutunge mutunganirwe murakoze.